ntushobora kwiyambura ubumuntu. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent Ami. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo. Ubuntu mu kiganiro ubuntu tugiye kubagezaho, turaganira ku nzego z'ubukure mu buntu n'uburyo bwo kuva ku rwego rumwe ujya ku rundi. Ndi Kalisa Evariste wabateguriye nkaba ngiye no kubagezaho iki kiganiro, naho Bizimana Jean Baptiste umuhuza bikorwa Ami ni we ugiye kubafasha gusobanukirwa n'uburyo bwo kuva ku rwego rumwe rw'ubuntu ukajya ku rundi. Reka dutangire iki kiganiro twibukiranya ibiranga muri rusange izi nzego z'ubukure mu buntu. Twabonye ko buri rwego rujyana n'imibonere n'imyumvire byihariye, rukajyana n'uburyo bushya bwo gutekereza no gushyira mu gaciro, uburyo bushya bwo kubona ibigukikije no kubana n'abandi. Ibi rero ni ibintu bitoroshye, akenshi bisaba ko umuntu ahura n'ikintu kimucugusa agasa n'ukangutse, akumva ko ari ngombwa ko ahindura uburyo bwo kubaho. Icyo kintu nicyo twita crise mu Gifaransa. Ku muntu ku giti cye, iyo crise ishobora nko kuba indwara, ubupfubyi, ubuhunzi, ibyago, gutsindwa mu ishuri, kuba igicibwa, kwirukanwa ku kazi, kunanirwa n'urushako n'ibindi. Ibi byose bishobora guta igisuhuye nabyo, bigatuma akanguka agatangira kubona ubuzima ukundi kuntu. Niyo mpamvu uzasanga nk'abanyarwanda bagira bati byago ntukaburi, cyakora bakongeraho bati byago ntugahore, kuko ibyago bishobora kwigisha. Gusa nanone iyo bihozeho birahahamura, byago ntukabure, byago ntugahore. Kuri sosiyete muri rusange, krizi ishobora kuba nk'intambara hagati y'igihugu n'ikindi, cyangwa hagati y'abenegihugu bwabo. Ishobora kuba nanone icyo twita ibiza nk'amapfa, inzara, imyuzure, indwara z'ibyorezo, imitingito n'ibindi. Krizi ishobora no kuba amahano akomeye nka jenoside cyangwa se ubundi bwicanyi bwibasira imbaga. Aha rero niho murami duhera tuvuga ko nk'abanyarwanda dushobora guhera ku mateka mabi twanyuzemo, tugatangira urugendo rushya ruva ku ntera zo hasi mu buntu zaba rukurikira izindi na bababona, rujya kuzo hejuru zaba nyirizina n'Imana z'i Rwanda. Kuko ubundi amateka abiriyeho kutwereka igipimo cyacu mu buntu. Iyo abantu basabanye bakabana mu mahoro, nta vangura, nta kwishishanya, nta guheza, igipimo cy'ubuntu kiba gihagaze neza. Iyo amacakubiri ari yose, intambara zica ibintu, urwikekwe ari rwinshi, igipimo cy'ubuntu kiba gihagaze nabi. Kandi rero hari ibimenyetso byerekana ko igipimo cy'Abanyarwanda mu buntu gikeneye kuzamuka. Kuko niba hirya no hino iwacu hakivugwa ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'ibibi biyishamikiyeho, abantu bamwe bakaba bakifitemo umuco wo kwironda kandi bacyukomeyeho, hirya no hino hakaba hakiri abantu bakizizwa uko bavutse, ni ikimenyetso cy'uko Abanyarwanda tugifite urugendo rwo gukura mu buntu. Uwavuga rero ko ibyo byose ndetse n'amateka yacu muri rusange ari nk'ubutumire buduhamagarira gukura, tugahindura imibonere n'imyumvire cyane cyane mu bijyanye n'imibanire, ntiyaba yibeshye. Kuko burya twabishaka tutabishaka, ubuzima buteye ku buryo kubaho ari ukubana. Kubana nabyo bisaba gukura, ku buryo abantu babasha guha agaciro ibibahuza aho kwimika ibibatanya. Iba ariko nanone bigasaba ko abantu baba bararangije kumva ko nubwo basa n'abanyuranye, ubumwe mu bunyurane ari ihame ridakuka. Twese turi umwe nubwo dusa n'abanyuranye, isoko y'ubuzima tuvomaho ni imwe. Kuba twapfa rero ko tudasa cyangwa ko batubeshye ko tunyuranye ntibikwiye, kuko twese turi bene mugabo umwe, kandi nyine akaba yarahisemo kwigaragaza ku buryo bunyuranye. Niyo twaba tunyuranye kandi, murami tuvuga ko atari ibyago, ko ahubwo ari amahirwe.
kuko kugira ngo menye neza uwo ndiwe ni ngombwa ko mbona uwo ntariwe. Kimwe nuko iburyo hatabaho ibumoso hatariho. Bityo ntawe nkwiye kuziza kw'amateka yavukiyemo yamwambitse igihu kinyuranye n'icyanjye. Iyi myumvire ariko isaba ko umuntu yitarura imyumvire isanzwe. Kuko biragoye ko umuntu kiri kuri za nzego z'imibonere n'imyumvire zo hasi yayakira akayigiriye. Niyo mpamvu ibikorwa by'ubugizi bwa nabi cyane cyane bishingiye ku ivangura ry'amoko no ku macakubiri ari ibikorwa by'abantu bagisinziriye, ni ukuvuga bakiri abana mu buntu. Ikintu cya mbere rero kigomba gukorerwa abantu babikora ni ukubibutsa bari bo nyirizina bagashiguka mu bitotsi. Dukurikije ibyo ngibyo umaze kutubwira, wavuga yuko ubukure bw'abanyarwanda buhagaze bute muri iki gihe? Mu by'ukuri intambwe imaze guterwa irashimishije, kuko abantu batari bake bamaze kumva ko kubaho ari ukubana. Abantu batari bake bamaze kumva ko tudashobora kubaka igihugu gifite ijambo mu ruhando rw'andi mahanga tudashyize hamwe. Abantu batari bake bamaze kumva ko nubwo ibidutandukanya bitabuze, ibiduhuza ari byo dukwiye guha agaciro. Ariko nanone inzira iracyari ndende. Twigeze kuvuga ko ibitekerezo ndetse n'ibikorwa by'irondakoko bikigaragara aho dutuye. Hari ahakigaragara ibibazo by'imibanire birimo urwikekwe, gukomeretsanya mu magambo ndetse no mu bikorwa, ubwicanyi bushingiye ku macakubiri n'ibindi. Ku buryo ubumwe dukeneye kugira ngo tutazima tutarabugeraho mu by'ukuri. Nyamara ariko nanone nta gucika intege. Kuko burya guhindura sosiyete uyigira nziza ni ukuvuga kurandura imibonere n'imyumvire mibi yarangije gushinga imizi mu bantu bakaba bayifata nk'ukuri bisaba igihe. Kuko bisaba ko abantu bava ku rwego rw'imibonere n'imyumvire rwo hasi bagasingira urwo hejuru. Ushaka kumva ukuntu guhinduka bigoye azareba imbaraga umuntu ashyira mu guhindura akagesa kanaka yumva kamubangamiye. Biravuna. Ni nayo mpamvu Abanyarwanda bageze aho bakemeza ko guhinduka bidashoboka, nk'uko tubibona mu migani imwe n'imwe nk'uri uvuga ko akabaye icwende katoga cyangwa se kwahinnyo yabaye itahava. Ibyo ariko nanone ni ugukabya, kuko guhinduka ndetse no guhindura abandi byo birashoboka nubwo nyine ari urugendo. Niyo mpamvu twemera ko Abanyarwanda dushobora kurenga inzego zo hasi mu buntu, zimwe zishyira imbere ibidutandukanya zigasozereza mu rupfu, tukagera ku nzego zo hejuru zimwe zishyira imbere ibiduhuza zikajyana mu buzima. Ni nabwo butumwa Ami yihaye. Ni gute rero warenga rwa rwego rwa mbere rwa rukurikira izindi twabonye? Twababwiye ko rukurikira izindi arangwa nyine no gukurikira abandi, ariko akenshi atazi yagana. No kumvira yigura kubera ubwoba cyangwa se gukoreshwa n'inyota y'ibihembo, no guhora asubiramo iby'abandi akenshi atabanje no kumenya ukuri kwabyo, n'isoni zihoraho zituma atabasha guhagarara yemye ngo atambutse igitekerezo cye, no kutigirira icyizere bijyana no kumva ko we ntacyo yishoboreye ko abandi aribo bashoboye. Intambwe ya mbere rero mu kurenga urwego rwa rukurikira izindi ni ukwitoza gusohoka mu kigare, ukigirira icyizere, ukamenya ko wifitemo ubushobozi bwo gutekereza no gukora, bityo ntugurukane n'ibiguruka utabanje kumenya aho bigana. Ikindi ni ukwitoza kuvuga mu izina ryawe. Ntuhore usubiramo iby'abandi gusa utabanje gusesengura ukuri kwabyo cyangwa ngo wemere ibintu kuko n'abandi babyemera gusa. Mbese ugatangira kwitoza kuvuga muri ngengambere y'ubumwe, ukaba wagira uti genda bona ibi atari byo cyangwa bikwiye kugenda gutya na gutya. Ukimenyereza kwirebera no gushungura ibyo ubwiwe. Ntupfe kubimira no kubikwiza mbere yo kubyibazaho no kugenzura ukuri kwabyo. Umuhanga w'umugereki wa kera witwa Sokrate we ngo yari afite akayungiro ayunguruza inkuru mbere y'uko uyimubwira, kugira ngo amenye niba ari ngombwa kuyitega amatwi cyangwa niba atari ngombwa. Umunsi umwe rero ngo umuntu yaje ahutera ashaka kumubwira inkuru yumvise ku muturanyi we. Aratangira ati Sokrate, ubwo uzi ibintu hanze aha bavuga ku muturanyi wawe? Sokrate ati buretse kubimbwira mbanze ndebe niba ari ngombwa. Nuko aramubaza ati ese uzi neza ko ibyo bintu bamuvuga ari ukuri?
undara musubiza toya niyo nkibyumva siniriwe nshaka kugenzura ngo menye niba ari ukuri arongera tese ibyo bamuvuga ni byiza undata ahubwo bikabije kuba bibi arongera ati nanone se urabona kubimbwira hari akamaro byangirira undara subiza toya Sokrate ati none se kuki ushaka kumbwira ibintu tazi niba ari ukuri bikongeraho kuba ari bibi nta nakamaro byamarira byigumanire ngaka kayungira uwo muhanga yakoreshaga nkuko byumvikana rero akanaka yungiro gashobora guca amazimwe n'amakimbirane aturuka ku ikwirakwizwa ry'amagambo n'ibihuha niba umuntu aje ashaka kukubwira inkuru mbi ivugwa ku muntu runaka mbere yo guhita ugira amatsiko yo kuyumva banze umubaze niba yagenzuye ko ibivugwa ari ukuri umubaze niba iyo nkuru ari nziza cyangwa niba kuyimenya bigufitiye akamaro nusanga nta na kimwe yujuje muri ibyo byarushaho kukugirira akamaro umubwiye akayigumanira bizakurinda gutorwa mu mazimwe no kugwa mu mutego wo gusebanya ndetse no gukwirakwiza ibihuha si ugushungura iby'ubwiwe gusa kurenga urwego rwa rukurikira izindi bisaba kutangira no kwibaza ku bintu byose wagiye umira kuvukira umwana ku buryo utanakibuka igihe wanabimiriye ukaba ubifata nk'ukuri hari ibyo watojwe n'umuco warerewemo n'idini urimo n'abarezi wagiye uhura nabo ibyo byose ni ngombwa kubyibazaho ukareba ukuri kwabyo kuko akenshi ibyo bintu abantu bagiye bahererekanya bigasigara bifatwa nk'ukuri kudashidikanywaho nibyo usanga bibumbati ingengabitekerezo kirimbuzi zitsikamira bamwe zikarengera abandi cyangwa se binapfuritse mu rugomo ibyo bintu ushobora gusanga ari byo bikubera inzitizi ntubashe kumenya ububasha wifitemo ukazarinda upfa umeze nka yakagoma yari nzipfa izi ko ari inkoko kubera ko yari yaravukiye mu nkoko ikazikuriramo kugeza ishaje cyangwa se ya ntare yari izi ko ari intama kubera ko yari yarakuriye mu ntama gushungura bijyana no kwitoza kuvuga icyo utekereza ku mugaragaro kandi nta ukomerekeje ibyo nabyo bigasaba gutsinda ubwoba no guhora ubebera kuko nubundi rukurikira izindi yumvira yigura bwacya kabibazwa nanone kugira ngo umuntu arenge urwego rwa rukurikira izindi agomba guhora yitoza kumva ko ubuzima bwe buri mu maboko ye ko ari ugomba kubuha icyerekezo noneho abandi bakaza ari kumwunganira ibyo bituma anumva ko agomba kwirengera ingaruka z'ibikorwa bye ndetse n'iz'ibyemezo afata cyangwa iz'amagambo avuga bityo ntusange yitwaza ko yahemutse kubera ko ryari itegeko nk'uko byakunze kugaragara mu manza za gacaca tumaze kumva ukuntu umuntu ashobora kurenga urwego rwa rukurikira izindi noneho umuntu ashobora gukora iki kugira ngo ave ku rwego rwababona kurenga urwego rwababona ni urugendo rutoroshye nyamara ariko imyitozo ya buri munsi ituma umuntu agenda bigeraho gahoro gahoro muribuka ko bimwe mu biranga umuntu uri kuri uru rwego harimo kwivuga yizimba mu magambo ndetse no gukunda gucecekesha abandi ibyo biterwa hanini no kuba yumva ari we wenyine uzi ukuri uzi ibintu abandi bakaba ari ugushakisha harimo kandi inyota ikabije yo kugwiza ituma akunda kwikubira no guheza batabarira mubi babonarangwa kandi no kumva ko ari we ugomba kugaragara abandi bakaba bagomba kubebera imbere ye bakamuhinda ya bukuru akabanza muri byose ikintu cya mbere rero umuntu uri kuri uru rwego agomba kwitoza ni ugutega amatwi abandi kabone niyo baba babona ibintu ku buryo bunyuranye n'ubwe kuko burya nta muntu wakwemeza ko azi byose n'abagerageje kwemeza ko bazi byose nka ba Pic de Mirandol mu Butaliyani bwo mu kinyejana cya 16 byaje kugaragara ko byari ukubera ko ubumenyi bw'icyo gihe bwari bukiri buke gutega amatwi abandi rero ni ngombwa kabone niyo yaba ari wa wundi bita igicucu cyangwa injiji burya nawe abashobora kugira icyo akungura ndetse n'umusazi ngo arasara akagwa ku ijambo hanyuma rero kwemera guha abandi ijambo bivuga ko wemera ko bashobora no kukuvuga ibitari byiza cyangwa se ko bashobora no kukuvuguruza kimwe no kukunenga ubundi kunengwa si bibi iyo unenzwe abikuyemo isomo
Kimwe mu bintu bifasha guhinduka ni ukubwirwa ibitagenda ku ruhande rwawe. N'inshuti nyanshuti sihori kwagaza ikubwira ibyiza gusa, ahubwo nishobora no kukubwira ibyibona ukwiye gukosora, ikaguha n'igihe wakosheje. Ngo nta mwiza wabuze inenge. Kandi rero umuntu ateye ku buryo hari ibyo yiyiziho n'abandi bamuziho, hakaba ibyo yiyiziho abandi batazi, hakaba ibyo abandi bamuziho watazi, hakaba n'ibyo atazi n'abandi batazi. Kugira ngo nibura umenye ibyo abandi bakuziho wowe utazi, ugomba kubaha ijambo, ukabatega amatwi. Igihe bakunenze, aho guhita urwana cyangwa ngo utongane, ukwiye kubanza ukareba niba ibivugwa nta shingiro bifite. Ibi nanone ariko bijyana n'undi mwitozo. Kwitoza kubanza abandi icyubahiro no kubagirira icyizere. Ku bijyanye no kubanza abandi icyubahiro, Dawuriyani Ntezimana akunze kubishimangira agira ati: uwo muhuye wese ujye umubanza icyubahiro, umuramutse umubwira uti baho tubane, cyangwa uti ngira nkugire. Nagusubiza ariko atabanzi baganye, uzamubwire ko nta banzi ugira, ko ahubwo n'abakwanga ari abana b'Imana bakiri ku mugonero, ni ukuvuga bagisinziriye. Kubanza abandi icyubahiro ariko bisaba ko umuntu ahora yiyibutsa ko atari we kwampara, ko adashoboye byose, ko abandi hari icyo bamariye ubuzima bwe, bityo akemera gufatanya nabo mu bwubahane. Ibi bigirira akamaro cyane cyane umuntu ugira akazi kenshi nk'umuyobozi. Iyo uri umuyobozi ugashaka kuba maze yose, usibye ko binakuvuna ukaba wanahasiga ubuzima, n'ibyo ukora neza biba bike. Hari abantu benshi bagiye bapfa bazize umunaniro, atari uko akazi bakoraga aribo bari bagashoboye bonyine, ahubwo ari uko bashatse kukikubira. Ikindi gifasha babona gukura ni ukugerageza kwicisha bugufi. Nako si ukwicisha bugufi, ni ukugaruka mu mwanya we. Ibi ariko birasaba kwiga kutihitiranya n'ibihu umuntu yambikwa n'amateka, nk'ubwoko, impamyabushobozi, umwanya ukomeye, icyubahiro, umutungo n'ibindi. Ukamenya ko iba ari ibintu ufite, ariko kutagomba kwihitiranya nabyo. Urabifite ariko nturi byo. Ni nayo mpamvu utagombye gutwarwa n'imivumbi ijyana nabyo, nk'ubwirasi, gukandamiza abandi n'inyota idakama yo kurunda no gukomera. Kuko burya ubusanzwe abantu barareshya, usibye ko buri wese aba afite ubutumwa bwihariye hano ku isi, bityo n'impano zikanyurana n'iz'abandi. Ntawagombye rero gusuzugurirwa uko ameze. Ikindi gifasha kuva ku rwego rw'ababona umuntu akagera kuri nyirizina, ni ukwitoza kugabanya inyota y'inyungu no kwihugiraho, ukitoza kujya ukora udukorwa nibura duto tugirira abandi neza nta nyungu utegereje. Ibyo bituma ineza idashamikiye ku nyungu, ya yindi ugirira umuntu ntacyo umuca, itangira kugukuramo. Kuko burya umuntu ashobora kuvuga ko akunda abantu, ariko washishoza ugasanga urwo bakunda rutanyuranye cyane na rwa rundi mpyisi ikunda intama. Nta kintu gifasha gukura mu buntu nko kwitangira abandi. Kandi rero unarebye neza usanga ari cy'abantu babereyeho. Uzarebe niyo bashyingura umuntu, ntibibanda ku mitungo asize cyangwa ku buryo yarakomeye, ahubwo bibanda ku bikorwa byiza byo gufasha no kwitangira abandi yakoze akiriho. Bishatse kuvuga ko nubwo kenshi tubyibagirwa, icyo tubereyeho cyanditse mu mutima wa buri wese ni ukugira neza. Abanyamadini bamwe bo banemeza ko ari cyo tuzabazwa mu gihe cy'urubanza rwa nyuma. Kubera ko babona yihambira cyane ku bintu, ni ukuvuga ku mutungo, ku butegetsi, ku cyubahiro n'ibindi, undi mwitozo wamufasha gukura ni ukwitoza kurekura ibimucika nta gahinda no kwakira ibimusanga nta gihunga. Usanga kenshi dushaka kwihambira ku bidusiga cyangwa tugaheranwa n'ibyatubayeho. Ibi bisaba ariko kugirira icyizere ubuzima, ukumva ko niba uyu munsi cyangwa ejo hashize cyangwa imyaka yashize itaraguhiriye, ibyiza biri imbere. Bituma udaheranwa n'agahinda k'amateka mabi wanyuzemo,
bityo ukagira n'imbaraga zo kwakira bishya bije bigusanga n'izo gutwaza mu rugendo rwo kubaho. Uko ugenda ukura ni ko ugenda ubona ko ibyo wita ibyago cyangwa amahirwe make bishobora kuba impamvu zo gukura no gutera imbere mu bihe bizaza iyo ubashije kubikuramo isomo. Icyanyuma twasozerezaho cyatuma umuntu akura ni ukwitoza kudahangana ndetse no kwihanganira abo tudahuje ibitekerezo, imyumvire cyangwa se imyemerere. Ni ngombwa kumenya ko tunyuranye nubwo tuvoma ku isoko imwe. Niba rero imibiri yacu inyuranye, imitima yacu ikaba inyuranye, ubwenge bwacu bukaba bunyuranye ndetse na roho zacu zikaba zinyuranye, birumvikana ko nibyo dukenera bishobora kunyurana, kubitekerezo n'imyumvire bishobora kunyurana, ko amarangamutima yacu ashobora kutabamwe ndetse ko n'imyemerere ishobora kunyurana. Guhatira undi rero kuba fotokopi yawe, kabone niyo yaba ari umwana wawe, ni ukumubuza kuba we nyirizina, ugashaka kwaba wowe kandi bidashoboka. Iba ariko ntibishatse kuvuga ko udashobora kugira umuntu inama nziza ndetse ukaba wanazimuhatira igihe ubona akituriye ku mugonero. Ni ngombwa kuzimugira ariko kanamurekera uburenganzira bwo kwigira ubunararibonye bwe. Nk'uko bigaragara rero, imyitozo ni myinshi mu rugendo rugana ku kuba bo turi bo nyirizina, kandi iyi ni mike muri myinshi ishobora gukorwa. Niyo mpamvu ari urugendo rurerure, akenshi rusharazemo n'inzitizi. Inzitizi ziri mu muco, mu mateka, mu byo abantu basanzwe bamenyereye cyangwa bemera. Nkeka ko ariyo mpamvu Yesu yavugaga ko ijuru ari iry'ibyihare ku muryango urigeraho ufunganye. Uko umuntu agenda arenga izo nzitizi ashyira imbere inyungu ze n'izatwese, niko agenda akura akazagira ubwo ahinduka wa wundi twita Imana y'i Rwanda, umwe babona ibikorwa bye bagasingiza uwamuhanze. Nubwo bitoroshye rero, uwo ni wo muhamagaro wa buri wese muri iyo si, muri iyi si. Kuko icyo tubereyeho ni ukugira imisusire nk'iy'umuremyi, tukagaragaza aho dutuye uko haba kwe, muri make tukaba Imana z'i Rwanda. Urumva ko kuva ku rwego rwa rukurikira izindi nababona bishoboka, gusa birasaba guhindura imyumvire n'imibonere, bityo n'imigirire igahinduka. Ibi ni byo mu buryo burambuye Bizimana Jean Baptiste umuhuzabikorwa AMI yatubwiraga ko bishoboka, anatwereka uburyo bishoboka mu kiganiro ubuntu mwumvaga. Ikiganiro mwateguriwe kandi mwagejejweho nanjye Kalisa Evariste. Ntushobora kwiyambura ubumuntu. Ubuntu ni ubushobozi bwo kuryoha no gutanga. Iyo umuntu aryoshye atanga ubuzima, naho ubishye atanga urupfu. Ni gute umuntu ashobora kuryoha? Ubuntu ni ikiganiro mugizweho na Association Modeste et Innocent AMI. Burya guhindura sosiyete uyigira nziza bisaba igihe, nubwo kuyiyobya ari nk'umunyuzo.